kwa Nemembo kiwa weza terura ndelembe Unashe muba wala Matajiru mupaka Arawa nuke jete Tura lese nikana Tukira lawe kwineza ya wene Nijo maguna Nikajera mpizu abakozi bacu b'ibitaro abavandimwe inshuti twabonye kugira ngo tumusezere bwa nyuma gahunda yacu rero ijya gutangirira ku gikorwa cy'isengesho tuzakorwamo na masera akaba ariyo tuza guheraho nyuma y'igikorwa turongera turebe abashyitsi turi kumwe hano kugira ngo dufatanye hano twese tuziranye niturangiza turakira ubuzima bw'umubyeyi wacu nabo by'umwihariko mu kazi kandi tuzagezwaho na etara niturangiza turaza kureba uhagarariye urugaga rw'abaforomo n'ababyaza nk'umuntu wari umunyamuryango muri bo ndetse dukurikizeho ijambo ry'umwe mu bayobozi babanye nawe igihe kirekire deje esperance nyuma yaho twakire bamwe bafatanyabikorwa batuye umunsi ku wundi aribo patinazensi nabo ni inshuti za hafi tubana nabo tuza kubakira niturangiza tubaza kwakira uhagarariye umuryango nawe tubwire ko gahunda zimeze zizakurikiraho ndetse agire icyo tubwira dusoreze ku muhango wacu nyirizina wo gusezera ubumbirwa n'ijambo ry'umuzima kuri bitaro deje dr foyib ndetse dukomerezeho nyuma yo gusezera tubakorerekezaho icyiciro cya kabiri cyo kumuherekeza kugera mu rugo aho indi mihango izagukomereza tukamenya ko biza kugenda murakoze rero ndatinze korari yacu na masera batubura mu isengesho deni tugakomeza gahunda zacu z'uyu munsi murakoze Oh.
izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yongere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro dutunguye duhe none utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amina nyagasani imana yacu uyu mwanya turawufashe ngo tugushimire tugushimire ineza n'urukundo byawe udahwema kutugaragariza mu buzima bwacu tugushimire ingabire y'umuvandimwe wacu speciosa wari waraduhaye none uyu munsi ukaba ushimye kumwisubiza turagushimira tugutura ubuzima wari waramuhaye rwagati muri twe tugushimira ibyo yari yaragezeho muri ubu buzima ariko kandi turagutura cyane cyane umuryango we tugutura abana be kugira ngo wowe nk'imana wigaragarize muri bo ubahoze ubabe hafi ubafate akaboko turagushimira kandi ko yabaye hano muri ibi bitaro nk'umukozi nk'umwe muri bo ibyo yakoze byose n'ingabire wamuhereyemo ubishimirwe turamugutuye rero kugira ngo umutuze aheza umutuzi wawe kandi tugutuye na gahunda zose z'uyu munsi kugira ngo uzigaragazemo tugutuye byose rero byacu kandi tugutuye abe bose tugutuye abamukundaga tugutuye abakimukunda kugira ngo umwicazi wawe ijabiro tubigusabye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amen ndakura mu Samaria wuje mu mwana n'imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu mubyeyi w'imana urarajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amen ku izina ry'imana data na mwana na roho mutagatifu amen kugeza muri 80 yigaga amashuri abanza mu by'Imana mu kigo cy'amashuri abanza cya by'Imana hanyuma kuva muri 80 kugeza 81 yagiye gato mu ishuri rya ishuri ryisumbuye rya by'Imana ariko aza gukomeza cyane gushimangira ibyo yaratangiye kwiga muri 91 kugeza 94 aho yigaga muri Ecole de Sciences Infirmières de Parado Kanombe cyo bitaga APK ahavana kinakwita se wenda certificat y'amashuri yize bitaga S4 mu bijyanye n'ubuforomo hanyuma yaje gukomeza muri 2000 kugeza 2003 akomeza yiga n'ubundi bijyanye n'ubuforomo kuko twitaga nursing science atirwa magana nyuma yaho ahagana muri 2013 kugeza 2016 yaje gukomeza n'ubundi kwiga ibijyanye n'igiforomo mu ishuri rikuru ry'u Rwanda icyo bita UR University of Rwanda College of Medicine and Health Sciences ishami rya Kibungo avuga ko bigoye kugira icyo umuntu avuga ku munsi nk'uyu w'ibyago kubura umukozi inshuti n'umuvandimwe we speciosa amuzi nk'umuforomo wakundaga abarwayi byihariye wakoranaga umwete akazi ke ariko nyine ngo iyo nyiri umuringa aje utega ukuboko speciosa tuzamwibukira ku byinshi cyane cyane gukunda abarwayi yihanganishije umuryango we by'umwihariko abana basize inshuti ze n'abakozi bakoranaga ngo aheza ni mu ijuru dukomeze tube hafi umuryango n'abana asize murakoze imana imuhe iruhuko ridashira mundi dutegereje kumerezeho kugira ngo dukomereze mu nzira nkeya kugira ngo isatira reka ngengere icyo mvuga kuri speciosa
ntitwakoranye hafi cyane ariko reka muvuge nk'umurwayi reka muvuge nk'umuntu twabonanye mu bihe ashobora kuba yari arwaye speciyoza bera twamenya neza Butaro kugira ngo icyo gihe niho nakoraga yari mu barwayi nshobora kuba naravuye umurwayi wari ufite kwihangana ubwenge bwinshi yari afite agira n'ibibazo byinshi n'impungenge ku buzima bwe no kubaza byinshi kugira ngo amenye ku burwayi bwe mu kwezi kwa cumi kugira ngo twaraho yari kumwe n'umwana we Uwera hari ibyo yaraje kugira ngo tuganire ariko none hasaba yuko twasohora umwana sigara noneho asa naho ariho mbaza ku buzima bwe kugira ngo yaraje ku mesaje umuntu agerageje kugira ngo ayirejime yarambwiye agati ndabona ko igihe gishobora kuba atari kinini cyane mpari ati sinzi nkawe nk'umubyeyi ikintu mushobora kuba mwamfasha ati umwana kugira ngo ashobore kwegereje ashobore kuba yakwiga twaraganiriye mubwira ko ntawe ugena igihe umuntu agomba kuzabaho ariko ngerageza kumuhumuriza mubwira ko akiriho kandi mu gihe akiriho hari icyo agomba kuba yakorera abantu muri make ikintu navuga ntiyarihanganaga cyane yarabibonaga yuko uburwayi bwe nta kundi kuntu buzakira ariko ntabwo byigeze bimubuza nk'uko bari babivuga gukora akazi gusekera umwe muri mwese abereka ko nta kibazo afite kandi we mu mutima we abizi ko ari hafi kugira ngo asoze urugendo kuri iyi si ngira ngo ku bantu bashobora kuba baramusuye arwaye ni wa murwayi arwaraga afite agasurire afite kwizera gukomeye ndibuka ngira ngo hari umunsi twagiye kumureba twari kumwe na Dr. Paul Farmer mu gifaransa cyiza cyane amwereka ko afite icyizere ko agomba gukira uko kwihangana rero yari afite nacyo kintu nanjye najya ngo mbasabe tujye tukimwibukiraho umuntu yihanganira uburwayi gusa mu buzima bwose tuba turimo ndumva ari umurage dukwiye gukurikiza kuba twihanganira ubuzima twihanganira ibibazo byose dushobora kuba tugira mu buzima hanyuma ku ijambo twari tugiye kuvugana icyo gihe yari kumwe na Aline nagira ngo ndigarukeho bana ntabwo musigaye mwenyine aba nabo yareze bari babwiye ni bakuru kuri mwebwe abandi ni ababyeyi turahari tuzabakunda ntimugire ubwoba bw'amashuri ngira ngo twarahe tuvuganye amashuri tuzabafasha kugira ngo mwakomeze kandi tuzakomeza tubarere nubwo tutasimbura mama wanyu ariko byinshi ndumva tuzafatanya kandi tuzabigeraho ntimugire ikibazo ku muryango no ku bakozi reka nkomeze mbihanganishe biragoye kugira ngo ubone speciyoza ariko kandi speciyoza ntagiye kugira ngo nk'uko Olivier yabivugaga n'abandi yashoreye muri mwebwe reka rero natwe mu rwego rwo kumuha agaciro n'icyubahiro dukomeze tugire indangagaciro nk'uko azihoranaga no mu izina rya bagenzi banjye batashoboye kuba bari hano twifatanyije n'umuryango turi kumwe igihe cyose muzadukenera turahari murakoze nyagasana muri ruko ridashira ajya mu kazi hari mu karere ka Sake mu bice bya Sake ntabwo ngira ngo ni muri Ngoma naho ubwitange bwe ni ubwitange bugaragaza umudamu w'intangarugero umudamu w'intwari ugereranyije n'ibihe yari arimo n'iyo sitati y'ubupfakazi speciyoza rwose yari umuntu ugaragaza ubutwari budasanzwe kandi mwagiye mubigarukaho na nimugoroba zagarutsweho mu biganiro twagize mu rugo n'abantu mu ngeri zitandukanye baba mu muryango baba aho mukorana n'ubundi bw'umwana bigarutseho speciyoza rero tumubuze nk'umuntu w'ingenzi mu muryango ni icyuho gikomeye gusimbura bitazatworohera ariko nta kundi
imana niyo yamuremye yamishurije icyo twebwe twakora no kumusabira no kumusaba nawe akadusabira kuri nyagasani kugira ngo ubye kimwe natwe tuzashobore kumusanga tuzabonane nawe nyuma y'ubuzima bwo kuri iyi si. Ndongera ngaruke rero ku kintu cyo gushimira rwose uyu ni umwanya mwiza mbabonye muri hamwe mwese nk'abantu bakoranye na Speciosa muri iyi myaka yose. Mbashimire umutima mwiza tubaziho nk'umuryango wa Speciosa. Speciosa yagize ibihe byo kurwara, yarwariye muri CHK muri 2013 twagiye tubabona mumusura CHK muza n'umuryango wacu kumusura, nyuma arwarira muri hopitali ya Kanombe nabwo twagiye tubona ubutumwa bwanyu n'ababishoboye bakamusura. Ejo bundi muri aya mezi abiri ashize yagize igihe cyo kurwara araremba arwarira hano, uburyo mwamwitayeho ni ibintu by'ukuri bidasanzwe tuzirikana nk'umuryango rwose. Turabashimira tubikuye ku mutima, turabashimira uwo mutima mwiza mwatweretse, tubafata nk'umuryango wacu igihe cyose mu bihe byose bizaba byaba ibyishimo byaba ibyago natwe muzatubare mu bantu bazitabira ikizaba cyabaye cyose. Mu kurangiza rero uyu ni umunsi wa nyuma turiho dusezeraho Speciosa. Narangiza nongera kumenyesha gahunda, ubu ngubu mu kanya tugiye kujya iwe mu rugo tumusezereho n'abaturanyi bamusezereho, nyuma gahunda zirakomereza ku rusengero kuri paruwasi ya Kabarondo, hanyuma tuza mu gashyingure ku irimbi rya Kabarondo, nyuma ibindi amatangazo yandi bizagenda bikurikiraho tuzagenda tuyahanahana. Nongeye kugaruka rwose ku kintu cyo gushimira kubera ibintu bidasanzwe nabonye, uburyo ubutumwa bunyuranye, uburyo mwitabiriye ibintu byose birebana na Speciosa, uburyo mwitaye ku muryango, uburyo mukunda abana be, rwose turabashimiye. Mwarakoze kandi n'ubu mugikora. Mwarakoze cyane. Kubera umuryango warakoze gushimira no kwishimira kuko utuma tubara. Turabakiriye hano abaje nyuma, turabakiriye ibitaro bya Rwimunsi. Kuri uyu munsi tugeraniye aha ngaha turimo gusezera bwa nyuma ku muvandimwe wacu, umukozi twakoranaga. Narambiranye rero abavandimwe, umuryango wa Speciosa, abakozi dukorana, abaturanyi, inshuti n'abavandimwe. Mbanje kubihanganisha muri ibi bihe bitoroshye byo kubura inshuti, umuvandimwe, umukozi ndetse kandi twakoranaga. Uyu nyakwigendera Nzambaza Maria Speciosa yari umuforomo muri serivisi y'ababazwe ariyo shiririje kuva mu mwaka w'ibihumbi bibiri na karindwi kugeza uyu munsi wa none. Akaba yaratuvuyemo ku itariki ya kane z'ukwa mbere ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri. Yari umuforomo wagize ibigwi nk'uko byagarutsweho kandi wabaye indashyikirwa mu kazi ko kwita ku barwayi. Ndashimira abakozi dukorana, ndashimira n'abaganga muri rusange, ubwo ni abaforomo n'abadokteri n'undi wese wamubaye hafi.
mu byukuri mwamubaye hafi mu gihe kitoroshye yaramazemo guhera mu kwa cumi na kumwe kugeza uyu munsi wa none ndetse na mbere yawo ndabashimiye kubw'icyo gikorwa mwakoze kandi nicyo kigaragaza umuntu nyine ubumuntu tuba turiho kuri iyi si ariko ntabwo tuzi ngo ejo bizaba bimeze bite uba ufite umuryango uyu munsi wa none ufite abana ariko ntabwo uzi ukuntu uzageza ku musozo so niyo mpamvu mbashimira abamubaye hafi namwe nyagasani azabahe gusoza neza ndabasaba umuryango ndetse natwe kuzakomeza kuba hafi umuryango asize harimo abana batatu ndetse n'abavandimwe Speciosa yari intwari nk'uko nabigarutseho yari umukozi mwiza yaturutaga nk'uko benshi murimo kubibona hano twamwigiyeho byinshi icyo dusigiye navuga ko ari umurage mwiza tuzahora tubimwibukiraho intwari nipfa iteka iribukwa tuzahora iteka tumwibuka mukomere kandi mwihangane kuri ibyo bitoroshye ndabashimiye murakoze Tudirimbe dushire mu mabi
Izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe mu nsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ritunze duhe none, tubabare ibicumuro byacu nk'uko natwe twarabaducumuyeho, ntuduterane mu bitwoshya, ahubwo udukize ibyago. Amen. Umuvandimwe Speciosa naruhukire mu mahoro, nyagasana mwiyereka iteka, aruhukire mu mahoro. Nyagasana kwiyereka iteka, aruhukire mu mahoro. Nyagasana kwiyereka iteka, uruhukire mu mahoro. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu.
Yesu dakama dagushimira. Sinungane sirimu bikaza by'Imana, sirimu bikaza by'Imana, kandi nta n'igitoteso na kimwe kizongera kuzigeraho. Mu maso y'ibipfa mutima bameze nk'abapfuye burundu, basa naho bagushishishana. Nyamara bo bibereye mu mahoro, nyamara bo bibereye mu mahoro. Nubwo mu maso y'abantu basa n'abanwe, Pawulo afite amizero yo kutwasa. Sinungane siri mu bikaza by'Imana, siri mu bikaza by'Imana, kandi nta n'igitoteso na kimwe kizongera kuzigeraho. Mu maso y'ibipfa mutima bameze nk'abapfuye burundu, basa naho bagushishishana. Nyamara bo bibereye mu mahoro, nyamara bo bibereye mu by'Imana, siri mu bikaza by'Imana, kandi nta n'igitoteso na kimwe kizongera kuzigeraho. Mu maso y'ibipfa mutima bameze nk'abapfuye burundu, basa naho Doko, doshe, doko, zemaria.
sana banwe Pawuro mafita mizero Yo kutwaswa Sinungane siri mubi kaza pjimana Siri mubi kaza pjimana Kandinda nijito oteso na jime Jiso njera kusi jera ho Mumbasa yibipa mutima Bameze nga wapfuye burundu basa nkaho bagushishishana Nyamara ngo bibereye mu mahoro Nyamara ngo bibereye mu Imana, siri mubi kaza pjimana Kandinda nijito oteso na jime Jiso njera kusi jera ho Mumbasa yibipa mutima Bameze nga wapfu ye burundu basa na uba Shishishano Nyamara ngo Bibereye mu mahoro Nyamara ngo Bibereye mu Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu.
Nyagasani Yezu nabane namwe. Bavandimwe muri mongoro ntagatifu ndetse hamwe n'uyu muvandimwe tugiye guherekeza Speciosa Nzambaza Maria tumurike mbere y'uko tumusabira ku Mana isengesho natwe tubanze duce bugufi twange ibyaha byacu. Nemereye imbere y'Imana ishobora byose kunanisaniye rwose mu byo natekereje, mu byo navuze, mu byo nakoze no mu byo nirengagije gutunganya, kuko naranisaniye rwose igituma ninginga Mariya Mutagatifu muri iki giteka n'abamarayika bose n'abatagatifu bose namwe abavandimwe ku musare w'ibanze. Imana ishobora byose nitubabarire dukize ibyaha byacu maze izatugeze mu bugingo bw'iteka. Nyagasani tubabarire. Kristu tubabarire. Nyagasani tubabarire. Dusabe Nyagasani Imana yacu, wowe soko y'imbabazi z'abanyabyaha n'iyirwe ry'abatagatifu, turakwinginga ngo uyu muyoboke wawe Nzambaza Maria Speciosa dukorere imihango y'ubushyingura, umuhe umugabane w'ihirwe mu ntore zawe, umurohore ingoyi zose z'urupfu, maze ku munsi w'izuka azahinguka imbere yawe akiye abikereye, ku bwa Yesu Kristo umwana wawe n'umwami wacu. Imana mubana mugategekana mu bumwe bwa Roho Mutagatifu, uko ibihe bihora bisimburana iteka. Isomo ryo mu gitabo cy'ubuhanga. Roho z'intungane ziri mu biganza by'Imana, kandi nta n'igitotezo kizongera kubageraho. Mu maso y'ipfamutima bameze nk'abapfuye burundu, bagendeye basa nk'aho bagushije ishyano, bagiye kure byitwa ko barimbutse, nyamara bo bibereye mu mahoro. Ndetse nubwo mu maso y'abantu basa n'abahanwe, bahorana amizero yo kutazapfa. Nibamara guhanishwa ibihano byoroheje, bazahabwa ingororano zitagereranywa. Imana yarabagerageje isanga bakwiye kuba abayo. Yarabasukuye nka zahabu mu ruganda, ibakira nk'igitambo kitagira inenge. Igihe Imana izabagenderera nibwo bazagendana, barabagirane nk'ibishashi by'umuriro mu bikenyeri byumye. Bazacira amahanga imanza kandi bategeke ibihugu, maze Nyagasani ababere umwami iteka ryose. Abamwiringiye bazamenya ukuri cyari cyo, abamuyobotse bazibanira nawe mu rukundo, kuko asesekaza ubuntu n'imbabazi ku ntungane ze, ntanareke gusura abo yitoreye. Ariko abagome bazahanishwa igihano gikwiranye n'ibitekerezo byabo, kuko bahinyuye umuntu w'intungane kandi bakitarura Nyagasani. Koko rero baragowe abasuzugura ubuhanga n'inyigisho zabwo, amizero yabo ntacyo ashingiyeho, imiruho yabo ntacyo imaze. Ibyo bakora bararuhira ubusa,
abagore babo ni ibipfamutima, abana babo ni abagome, urubyaro rwabo ni ibivume. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Yohani. Dawe, ndashaka ko aho ndi abo wampaye nabo tuhabana, kugira ngo babone ikuzo ryanjye wampaye, kuko wankunze isi itararemwa. Dawe w'intungane, isi ntiyakumenye, ariko jye narakumenye, naba kandi bamenye ko ari we wantumye. Nabamenyesheje izina ryawe kandi nzakomeza kuribamenyesha, kugira ngo urukundo wankunze rubabemo nanjye kandi mbabemo. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe rero, duteraniye aha ngaha, uyu muvandimwe wacu Nzambaza Maria Speciosa yatuvuyemo kandi twari tumuzi neza kandi twaranamukundaga. Uyu munsi rero twaje kumuha icyubahiro kimusezeraho, twaje kumusabira kugira ngo Nyagasani amubabarire ibicumuro bye ashobora kuba yaragize, kandi amuhe n'ingororano y'ubuzima buhoraho. Koko rero ku Mukristu urupfu ntiruba rutsembye byose, rwamwinjiza iwabo mu ijuru. Nicyo gituma rero agahinda ko kuba tuzi uwo twakundaga kadakwiye guhanagura ibyishimo tugomba gusanga mu gitekerezo cy'uko inshuti yacu igiye guhabwa ingororano y'ibyiza yakoze hano kuri iyi si. Nuko rero ntitukarire nk'abadafite natwe ayo mizero, kuko umunsi umwe twizeye kuzongera kumubona iruhande rw'Imana. Birakwiye rero kwishimira, tukishimana n'abanezerewe, tukababarana n'ababaranye. Niyo mpamvu tudakwiye gutangazwa nuko turi aha ngaha turimo kuririmba. Uyu muvandimwe Speciosa ntekereza ko abicaye aha ngaha ntabwo ari bo babanye nawe gusa, bari agahinda kuba umuntu yarabanye n'abantu umunsi umwe akabavanwamo. Niho dufata akanya tugatekereza tukavuga tuti twitonde, isi tuyihagararamo tukayigiramo byiza, yemwe tukishima. Ariko iyo tubonye umuntu ari inshuti yacu, ari umubyeyi wacu, ari umuturanyi mwiza, ijambo yavugaga nta wundi muntu uzongera kurimuvugira,
umurimo yakoraga nta wundi muntu uzongera kumukorera. Abantu yajyaga abwira neza barajyana ako yababwiye gusa abafashe kugeza aho ngaho nibura aho yicaraga mu kiliziya, ntabwo azongera gufata akanya ngo ahicare. Imirimo yajyaga akorera kiliziya yose mu by'ukuri ayigejeje ku ndunduro, ntabwo azongera kuza mu mubiri umeze nk'uyu wacu ngo yongere atange umusanzu we mu kiliziya. Kuba twicaye aha ngaha rero ni uko dufite amateka ye, umuntu akareba abamumenye ku mwaka umwe, ibiri, itatu, kugeza ku myaka itandukanye mu byiciro bitandukanye, bityo tumuzi mu mateka, harimo amateka agiye anyuranye azwiho. Niyo mpamvu nagiraga nti iyo hataba kino cyorezo hari kuba hari imbaga y'abantu benshi cyane baje kugira ngo bamusezereho bwa nyuma. Aho hose rero yagiye agaragaza urukundo, ahantu hose yagiye atanga umusanzu watumye buri muntu wese ahaguruka akaza akavuga ati reka nifatanye n'imbaga y'abakristu tumusezereho. Twebwe rero nk'abakristu mu kwemera dufite mu masengesho dutura Imana yose, icyaba rya sengesho ry'umuntu ku giti cye cyangwa isengesho zitenganye n'inshuti, isengesho dufite rikuru ni kimwe gitambo cy'ukaristiya, dufata akanya tukumva ijambo ry'Imana kugira ngo ibyo yajyaga akora hano kuri iyi si tubikore. Kandi ikindi tutabasha gutindaho, kuko mu somo ryo mu gitabo cy'ubuhanga babivuga ngo roho z'intungane ziri mu biganza by'Imana, noneho ari nyiburabwenge nk'uko babivuga hano mu gitabo cy'ubuhanga, bababona nk'abapfuye nk'abantu barigise burundu burundu ibyabo byarangiye ngo kandi nyamara bo bibereye mu mahoro. Nta kibabara ishusho na kimwe cyo kuri ino si gishobora kongera kubegera. Ni nayo mpamvu tutatinya kuvuga tuti turi aha ngaha turabona isanduku, ariko roho ye yahawe ubudapfa. Ni nayo mpamvu twicaye aha ngaha tutamubonesha amaso yacu, ariko Imana yamaze kumuha amaso y'ibinyabubasha ya yandi areba akageza no mu mutima w'umuntu, agenda agacengera akareba n'icyo umuntu atekereza. Ariko Imana ntabwo yigeze itanga ububasha bwo kugira ngo uwo muntu wavuye mu mubiri aganire n'abakiri bazima, ibyo biri mu bubasha bw'Imana yonyine. Tuba turi kumwe atwumva ibyo tuvuga, areba agahinda kacu, buri muntu wese ikimubabaje akakibona, ariko ntabwo afite ububasha ushobora gutuma akuganiriza akakubwira ati nageze mu ihirwe ry'ijuru. Ubwo bubasha bwo Imana ntabwo ibumwemerera. Isengesho tugiye gutura ry'igitambo cy'ukaristiya mu kwemera dufite karihanaguraho yarageze noneho akishimana n'Imana, mu kwemera dufite uhuye n'uko yagize specials uyu nguyu, uku kwemera kuratuma ako kanda afite kubw'Imana yemeye kumvira umugambi wayo inyujije mu bantu bakiri bazima, hahandi yaduhaye ubutumwa kugira ngo tubusokoze, none tumara kubusohoza neza azatugeze mu bwami bw'ijuru buhoraho iteka. Imana ibumvira ijwi ryacu, yumvira isengesho ryacu, nuko ukwemera kubidusaba noneho specials uyu nguyu agende kuko yishimane n'Imana. Turamutumira isengesho ryacu kandi nyagasani amwereke iteka maze amuruhukirize mu mahoro. Nyagasani Yesu nabane namwe, tugize rero mu gihe cyo gutura. Thank you.
yerekana abantu bose nyagasani ndabamere mutagatifu mani ishobora byose ugahora w'iteka kubwa Kristu umwami wacu ubwiyemeye gupfa rumwe kugira ngo tweze dukonoke urupfu kandi yemeye gutanga ubuzima bwe kugira ngo twese duhore turabawe nicyo gitumye twifatanya n'urugaga rw'abamarayika ngo tugusingize twishimye tuvuge ubudahwema tuti Thank you.
kujya umwana wawe yadusigiye impamba muri uru rugendo turimo ugirira iryo funguro maze umuvandimwe wacu Nzambaza Maria Speciosa uvuye gusangira na Kristo ubugingo bw'iteka ku bwa Kristo nyina umwami wacu kuri Speciosa Nzambaza Maria twagize igihe gihagije abo twari kumwe ejo nimugoroba abavandimwe inshuti n'abakorerwa bakorana ku kazi ikw'inkwavu babonye umwanya uhagije wo kuvuga kuri Nzambaza Maria Speciosa bamuvuzeho byinshi ubutwari kwihangana n'ibindi uyu munsi mu gitondo nabwo twari kumwe abo twari kumwe ibw'inkwavu ku bitaro bumvishe ubuhamya bw'abakorege bakoranye ndetse n'abayobozi ba Speciosa kimwe n'indi miryango itandukanye Speciosa yagiye akorana nayo mu buryo bumwe cyangwa ubundi niyo mpamvu rero muri uno mwanya ntabwo turi bugira amagambo menshi tuvuga twagira ngo gusa duhe ijambo abantu nka batatu barimo mukuru murumuna we Amerive Mukamurenzi Donata uri butubwire kuri Nzambaza Maria Kristo Yesu akuzwe Kristo Yesu akuzwe mbere yo kuvuga kuri Speciosa nagira ngo tunashimire Imana kuko yadushoboje ibyo tutakekaga bamwe ndashimira Imana namwe ndabashimiye mwese nk'abakristo n'abavandimwe ba Speciosa Nzambaza Maria Speciosa rero uzwi kuri Amerika hafi ya hose kuza kugira amahirwe yo kubona yahawe gusiga kw'abarwayi Speciosa yampagara raporo narindi kure ya fizikoma ariko yampagara raporo y'umunsi we nanjye nkamuha gahunda y'umunsi wanjye ku itariki enye ahari niyo mahirwe make nagize yo kutavugana nawe kubera undi murwayi twari dufite CHK nje gufungura WhatsApp niho naguye kuri mesaje ko tarangiye Speciosa rero yararwaye yarababaye ariko muri ubwo burwayi ubwo no kubabara akaduteza confusion agashaka kukwereka ko ari muzima ukavuga uti Speciosa yarengewe ku wirindi WhatsApp ati ndi muzima ahubwo turi kumwe muri gahunda zimeze ibyo ntabwo ari defa erete trejoria Speciosa ni wa muntu ndimo kubona nka mukuru wanjye ndimo kubona ari amezire yo gukina karere n'abandi banyeshuri ibintu nge ntakora ndi murumuna ni wa muntu wabaga azi ibintu by'amakipe yabaga ari onurayi ari update akambwira ngo ndi kuri Facebook akambwira abantu bajya bavugana nge ntanajya mvugana nabo iyo ni talent ye nabyo tugomba kubivuga ikindi Speciosa yagiraga umuhati yaharaniraga kubaho kwiteza imbere ku by'umuhate hari kimwe nazibagirwa
umunsi umwe bari bamuprogramye kumwopera ibere haza kuba ishu ya diplome ye yo muri AE arambwira ati mamerive atuzi ko njye ntazagraduatinga bavuze ngo sinarishye ahita postponinga yari ari mu bitaro ajya gukora ibyo aranasa batifasha nkora icyo nashoboraga nsha ku bantu ariko byari ibintu ntashoboye kureyisisa cyangwa nawe arayisise byaramubabaje nanjye birambabaza icyo kintu ariko icyo nishimiye ni uko apfuye icyo kintu yarakigezeho yanashoboye kwambara n'iyo foto narayibonye yambaye ikanzu niba ariyo yatiye niba yarigeze kujyayo gusa ayo mahirwe yo yarayabuze kandi ku mpamvu zitamuturutse yarambabaje nka murumuna we yaharaniraga kwiteza imbere nacyo ndakivugaho ari mu bagore bake batinyukaga gufesinga ibigo by'imari wenda ntiyabimbwiraga closely ariko hari ibyo ndetegita nk'umuntu mukuru spesioza ari mu bantu batinyukaga gufata inguzanyo bimwe abagabo batinya bimwe abagore batinya byose ari ugushaka guharanira kubaho no kwiteza spesioza rero yakoze ibyo agomba gukora imana yaramuduhaye atubera mukuru wacu atubera umubyeyi atubera umwana atubera umukozi atubera inshuti ariko misiyo ye yarangiye hano ku isi ariko abeza ntibapfa bahindura ubuzima ni ko abakristu twizera nizimbye mu magambo rero spesiyoza turagukunda turacyagukunda udusabire natwe turagusabira udusuhurize benshi uzi tuzahara ntabwo ni umuvuga wa byinshi mpagaze hano ku izina ry'umuryango mugari nkomokamo utabasha kuboneka umusaza umugisha arwaye afite uburwayi butatu ntabasha kuboneka hari igitwe igitwe ya ruhango ntabwo ari igitwe ya rukira hari n'abantu mu karere ka kabagari na ruhango bifuje kuba bari hano bashoboraga no kuvuga ibigwi bye mu buryo burambuye ariko turi hano ku bwabo nimba tugaribuke spesiyoze rero nk'umubyara wanjye nanjye nibukira kuri byinshi ndibuka spesiyoza afata icyemezo cyo gusubira muri segonderi kugira ngo azungukure amasomo ye yigaga hari Rwamagana yari umubyeyi icyo gihe ufite umwana umwe ukiri muto ariko yemeza kujya kuba muri interina naramusuye na kabiri yiga hari Rwamagana ari muri interina ahari nk'ababyeyi basuraga abana babo mu gihe cya vizite bamubonaga nk'umukozi w'ikigo cy'ishuri kuko ntiyagaragaraga nk'umunyeshuri yari ahuze bihagije ariko yigaga afite intego icyo gihe nari mu kazi ka leta nza kukavamo ku mpamvu zanjye bwite nanjye mfata icyemezo cyo gusubira mu ishuri kubera urugero rwiza najya mubonye nari ndi mu myaka hari makumyabiri n'itatu nanjye mfata icyemezo cyo kujya gutanga segonderi mu wa mbere ndigana n'abana bari mu myaka cumi n'ibiri arambwira ati narize ndashobokera nawe ugomba kwiga kandi
ugire ibyiringiro ko uzatsinda ukajyana kure aho ubwo naje mamara icyumweru ndamubaza arebye ariko mama akaba umwana we yakagutukunda uriya mukobwa akaba yaramusezeranye ati azaruhukira iwanyu kuko njyewe ni muri gitwe kubera ari hafi yo ku gikomoro yiga ubwo nanjye ngenda nkamutegereje umwana aba yarembye jana ubwo nyuma sinamaze iminsi myinshi namaze icyumweru ahitamo itike bampaye itike tubyumvikana ati genda nkwere umwana ko yavuye ku ishuri ubwo nagiye maze icyumweru nzi ko nzanagaruka nkagaruka nkareba uko ameze ariko nkaba nabashimiye hari umukecuru nahasize yitwa Ninarongo namuhaye nkamundebera akampa amakuru ziri nomero zanjye tukavugana nawe ikibazo kizahinduka uzambwira ubwo Ninarongo twaravuganye ndetse no kubona umwana yaramuhamagaye uri iyo mari ati mama yarembye ubwo mbwira uwo mukecuru nawe anyaruka muzatubona tugiye gukomeza rero gahunda zacu ku irimbi ariko tunibuka ko turi mu bihe bidasanzwe turi mu bihe bya COVID COVID murayizi muzi ububi bwayo muzi amabwiriza agenga tugiye no guhabwa ibihumbi yongerewe gupfa umuvandimwe wacu Speciosa dusaba Imana izamuzure afite imbaraga imushyire mu mubare w'abapfuye izamugirira impuhwe igihe cy'urubanza kugira ngo namara kugira ukira urupfu akire umwenda we wose maze azasendere ibyishimo bidashira dusabe dawe y'ubutagatifu turagushimira kubera bari hano n'abapfuye kuko washatse ko tujya kwigendera Speciosa bari we watumye dukorana nabo uyu munsi turi kuko umwana wa Yezu Kristu mu rupfu rwe rwo ku musaraba yababaye cyane kandi no kubera ubuzima bwe urupfu rw'imbaraga yemeza ko natwe tuzababa tugituma hamwe n'abatubanjirije tukaba tumufite ubuzima muri wowe hamwe n'urugaga rw'abatagatifu bose tugusaba duhuje ubuvandimwe tugira tuti dawe mu ijuru ingoma yawe igere hose icyo ushaka gikorwa hose nk'uko gikorwa mu ijuru
eternam habeas recupiem. Louvado-me, especioso, não para que o apodiane, mas o mundo era eu. Abaixo, irmão, o pátio, o mundo era eu, o apodiane, que fio usarem. O lugar para o maraíca, o pátio, mas o zelo usava o menino, o deixar a mulher nas armas, e a mulher tinha. Louvado-me, o outro que ele te dá, amor, o meu pedido, o dinheiro, o cheiro, o brilho, o mufa, o guitarra. Diga se ele é de uma maneira, amém. Inumva igiye kubika kugeza igihe uzamuzurira mu rumuri rw'iteka ubu uzaduha kuzuka no kuba iteka ryose amina imva rero ngiye kwiteramo amazi y'umugisha ayo mazi n'ubundi atwibutsa ko uyu muvandimwe yahawe batisimu iyo batisimu ariyo ikomeza kumubera akabando kimisi nahagiye kujya mu ihirwe ry'ijuru nyagasani akomeze yibuke ko umunsi umwe mwigombye amutagatifurisha amazi mera naho yapfa yaba yarapfuye azaba ku byongeye umuntu wese uriho kandi unyemera ntateze no gupfa nimucyo rero natwe turagize uyu muvandimwe wacu watuvanywemo nyagasani murajya musubiza muti kumve nyagasani nyagasani waririye kumva ya Lazaro duhanamburira amarira turabigusabye kumve nyagasani We wasubije abapfuye ubuzima duhera umuvandimwe wacu Specioso ubugingo bw'iteka turabigusabye We wasezeranije ikijuru igisambo cyagusabye imbabazi ku musaraba Tugereza umuvandimwe wacu Specioso mu ijuru turabigusabye Uhagije umuvandimwe wacu amazi y'abatisimu umugiriraho ikimenyetso ubigirishije amavuta y'abatisimu Mwakire mu bana bawe turabigusabye Uyu muvandimwe wacu wamutungishije umubiri wawe n'amaraso yawe mwakire mu mukiro w'ingoro yawe turabigusabye natwe kandi abababajwe n'uyu muvandimwe wacu Specioso dukomereze mu kwemera no mu kwizera ubugingo bw'iteka turabigusabye usabe nyagasani imana yacu girira impuhwe uyu muva umuja wawe Specioso ugirire ko yahoze yifuza kukubera umuyoboke w'indahemuka maze umureke kumuharira ibicumuro bye ukwemera kwe kwamuhuje n'umuryango w'abemera ubuntu bwawe ni umuhuze n'inteko y'abamarayika n'abatagatifu bose kubwa Yesu Kristo umwami wacu Amen.
twegamira na buri gihe iyo nzira yose duterane ngo tunongewe
by'Imana ziri mu biganza by'Imana kandi nta n'igitotezo na kimwe kizongera kuzigeraho mu maso y'ibipfamutima bameze nk'abapfuye burundu basa nk'aho bagushishishana nyamara ngo bibereye mu mahoro nyamara ngo bibereye mu amarira abarira wese ni wiharagure.
kwerekeza awa wagenzi bazaruhukira mbegi ibishimo mwisi ya mahoro uze tuyone tuziberi budapfa uwo munsi hazaba ibirori ubwo tuzaba duteraniyeyo mbega iteraniro ryiza duhanagurwa amarira abarira mwese nimwihanagure uwo munsi hazaba ibirori ubwo tuzaba Speciose yakoraga Ariasi spesiyo zari yarashakiyemo iba aba araje bari he umuryango wa Hitimana Jean Marie Rwanda Road Reform Commission abakozi ba Rwanda Road Reform Commission Ibu tinjewendu
Umwana washyinguye ni Omar. Ya, uhagarariye umuryango yavuze ko azagenerwa umurima mu mitungo y'umuryango. Ikindi avuze ko kubera ibihe turimo bya Covid ntabwo n'itangira ry'abanyeshuri kugira ngo abana tubarekure bazajye ku mashuri kugira ngo guhera ku wa mbere turarangiza ikiriyo uyu munsi, ariko hazaba misa yo gushimira Imana yo gusabira speciosa ku itariki tuzabamenyesha. Hagati aho ngaho ariko dufite umuhango wo gukaraba urabera kuri karibu hariya hirya. Twongere tubashimire uburyo mwitanze, twongere dushimire abantu bose bagize uruhare mu kurwaza speciosa, abaganga b'inkwavu, ibitaro bya Rwinkwavu. Dushimire abavandimwe bose bitanze mu buryo ubwo ari bwo bwose kugira ngo speciosa ashobore guhangana n'indwara. N'abandi bose mwadutabaye, mwagize uruhare mu buryo bumwe cyangwa ubundi muri iki gikorwa, turabashimiye cyane tubikuye ku mutima, tubamenyesha ko natwe turi kumwe namwe bihe byose. Murakoze rero, Imana ibahe umugisha. Turashimira kandi Padiri cyane cyane cyane, nabivuze hariya hirya, Padiri yadufashije gusengera umuvandimwe. Turashimira tubikuye ku mutima kandi turanamusaba kugira ngo adusoreze uyu muhango. Murakoze. Muvandimwe rero, speciosa tumaze twese kumugaragariza amasengesho ye twamuturiye ku Mana. Imana yumve amasengesho yacu, izi ndabyo zagiyeho ni ikimenyetso cy'urukundo, ikimenyetso twagiye tumukorera kugira ngo tumusezere amahoro. Rero akomeze aruhukire iteka mu mahoro, amasengesho ye natugirire akamaro imbere y'Imana, kandi ayacu ajye amufasha igihe tugitegereje natwe izuka riduhumuriza twese mu mahoro. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryose rishaka rikorwe mu nsi nk'uko rikorwa mu ijuru. Ufungure ibitunguye tubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abantu duteze iteraniro twoshya ubukize icyago. Ndakuramutsa Mariya, wuje n'Imana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyawe usinzwe. Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana, wadusabira ku banyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Ubaho Imana Data n'Umwana nari umutagatifu nk'uko bisanzwe iteka ubaho n'iteka ryose. Yezu wacu, tubabarire ibyaha byacu kandi turinde n'Uwiteka ingaruka z'abantu bose, Bikira Mariya nyirimpuhwe, wibuke ko nta wigeze kumva ko wasubije nyuma aje kumugira. Roho yanjye irasingiza Nyagasani, mu mutima wanjye uhimbajwe n'Imana Umukiza wanjye. Kuko yitegereje ubukene bw'umuja we, dore ko umuhungu w'amasekuruza yose azanye tumuhire. Kuko nyir'ububasha yangiriye
Imana bamutinya bagirire impuhwe ubwo masekuruza agenda asimburana na masekuruza yerekanye imbaraga zimuri mu maboko yatatanyije abikuza mu bitekerezo by'umwuka. Tuvuye no kumuherekeza no kuba mwitabiriye nyine uyu muhango, ni umuhango wa Kinyarwanda uzwi, turabashimira cyane. Muri kano kanya rero ubusanzwe nta yandi magambo menshi aba uretse nyine ayo ngayo yo gushimira. Ubu ngubu ikizakurikiraho nabibabwiye hariya imisa yo kumusabira, tuzabamenyesha igihe izabera. Ikindi twababwiye ni uko ikiriyo tukirangiriza hano kugira ngo abana bashobore gukomeza amashuri kandi natwe tujye ku mirimo. Abari buze kubishobora tugiye guherekeza abana tubageze mu rugo, nta kundi. Tuzaga dukomeza tubasure, muzajya mukomeza mudusure, twese dukomezanye, niko ubuzima bumera. Urugendo rwacu ku isi ni uku ruteye. Ndumva rero nta byinshi navuga uretse kongera gukomeza kubashimira. Tanga kandi w'umunyamwuga, hanyuma rero ni sendika ikaba yamenye kugira ngo nze kuyihagararira uyu munsi. Ariko iyo habaye ibyago ku muntu nk'uyu cyangwa se akabura uwo bashakanye, hari icyo isendika iteganya bashyikiriza umuryango wasigaye kugira ngo babafate mu mugongo. Rero nk'ubusanzwe bisanzwe bikorwa, ariko hari ibiba bisabwa kugira ngo ubufasha bukenewe bubashe gutangwa. Rero muri bimwe byari bikenewe bimwe byarabonetse, ariko hari ibisigaye ko uyu mubyeyi atari afite umutware, ubundi ubwo biba bisigaye bufasha guhabwa umwana we. Ariko ndatekereza ko umwana batubwiye ko adafite atarageza imyaka 18 ubwo bubasha ntabwo buhabwa. Ubwo rero tukaba twifuza yuko umuryango, umuntu umwe w'umuryango uzasigarana inshingano zo kurera abana yadushakira icyangombwa cye, icyangombwa cy'umuyobozi w'akagari uwo ari wese, ariko akaba yagiteyeho kashe kugira ngo kibe icyemezo cy'uko umuntu yemeye ari we uhawe izo nshingano kandi azakurikirana aba bana. Ubwo rero ibyo bintu ndibwira yuko uwagize umuryango muri kudufashe kugira ngo tube twabona uwo muntu, hanyuma tuyigeze ku buyobozi butegure ubwo bufasha buzabashe gushyikirizwa umuryango. Akaba rero uretse kuba naje kwifatanya nawe nk'umukorege mugenzi wanjye, ariko nanone natumwe n'ibisindika y'abaforomo n'ababyaza kugira ngo tuzakore iki gikorwa. Urakoze. Nagira ngo niba hari undi yenda waba afite icyo ashaka kutugezaho basubirize. Arakoze uyu muvandimwe ibyo atugejejeho, atubwiye ko ari mu muryango wa Specials yabarizwagamo, kandi uwo muryango ukaba ufite inkunga wifuza kugenera abana Specials asize. Nibyo koko, hari n'indi miryango myinshi Specials yabarizwagamo. Nibyo tumazemo iminsi tuganiraho nk'umuryango. Umwanzuro twasanze twabifatiye nuko muri iyi minsi tugiye kwicara hamwe tubarure, yari afite imiryango myinshi yabarizwaga mu by'ukuri, tugiye kwicara muri iyi minsi noneho duhure n'iyo miryango, iyo nkunga mu by'ukuri izakusanyirizwa hamwe. Noneho nimara gukusanyirizwa hamwe, umuryango uzagena uburyo izatangwa. Yes, ni gutyo bimeze. Hari abantu twagemye mu muryango bazacunga iyo
azacunga iyo nkunga nimara gukusanyirira hamwe noneho hazabeho uburyo bwo kugira bwo kuyisaranganya ariko binyuze mu buryo bwumvikanweho n'umuryango ntabwo ari ibintu rero urabizi iyo umuntu yitabye imana umuntu nkuriya afite abana hari ibibazo bihari muri urabona nk'ibyo byo gushyingura byabaye hari izindi nshingano afite hirya no hino tugomba kubanza tukamenya byose tukabikusanyiriza amakuru tukaganira na buri ruhande noneho agafata umwanzuro namwe rero buri muwo tuzahura icyo twaguha ni kontakite ushobora guterefona madamu murumuna wa sipesiyoza telefone ni 0788 wayifata zeru karindwi umunani umunani mirongo itandatu na karindwi mirongo icyenda na kane cumi na gatandatu cyangwa niba atari uko bagora bashobora no kubakontakita namwe bakamuhabaza amakuru ikibazo yesi mushobora no gukontakita HRD si byo ikibazo rwose tuzagira urakoze cyane kuba unabivuze mu byo tumazemo iminsi ntabwo uyu muhungu iri kugira hano uyu muhungu ni umuhungu w'imfura wa sipesiyoza yitwa Eric ariko mu by'ukuri yaje mu gitondo yaje turimo duhaguruka hariya ntabwo yahabaga ubwo nawe twagira ngo tubonereho mu by'ukuri tumubwire ibyavuzwe mu nama y'umuryango atari ahari urumva Eric twakoze inama n'umuryango twiga ku bibazo byose bihari si byo yesi twiga hari imiryango sipesiyoza yabagamo hari ubufasha yari afite ku kazi yahabwaga n'amategeko ariko hari n'inkunga yindi ijyanye no gushyingura agomba guhabwa byose twabyizeho n'umuryango dusanga bizakusanyirizwa hamwe noneho tukareba na za ngajama afite ari amadeni ari n'iki si byo ibyo bizakorwa ku ruhande rwa rw'inkwavu noneho ku ruhande rwo kwa zariyasi nabo bazatubwira imitungo ihari si byo no ku ruhande rwa papa wera aho tumenye imitungo ihari noneho byose tubikusanyirize hamwe nk'umuryango tuganire tumenye uburyo tuzigaragara kuko muri batatu si byo tunamaze gukuramo amafaranga cyangwa se bizaba byagiye kuri uyu muhango niko bimeze rero ni gutyo bimeze kugeza ubu ngubu ntabwo ari ibintu duhita dukora gutya ngo tubuhereze kashi uyu mwanya n'uriya tumuhereze n'uriya agende kuko ni ibintu biba birimo ibibazo bigomba kubanza kwigwa wabyumvise neza ariko tutakuniganya ijambo nawe twagira ngo tuguhe ijambo ugire icyo tubwira nk'umuntu w'umugabo hari akajambo ubu ngubu tugezeho wahagaze kuza kumfasha no mu ntamukundaga nubwo tutakundaga kubana cyane kurare ko imana yari yarabigennye yitabye imana tariki enye ya buri pasoni hari n'ibyo tutazamenya we yari azi wenyine gusa icyiza ibyinshi iyo mwari ababizi umwari niwe wakora uko wari urakoze rero ubwo icyo twasaba ni ukugira pasiyanse mukaduha umwanya tukabinonosora igihe tuzaba tuvuga turi mu masengesho tumusabira muri misa twavuze ubwo nibwo tuzatanga umwanzuro muri ibyo byose ariko hagati aho ngaho twavuze ko wowe umwana uri mukuru bimaje ufite imyaka 28
ushoboye kwicunga ubuzima bwawe ariko hari abana batoya bafite papa wabo papa wabo agatangwa n'ugiye kuba bakurikirana hari ibya rw'inkwavu hariya biri mu rugo mu rugo twavuze ko uriya mukozi uhari araba biducungira baraduha inventaire yabyo iyo inventaire nayo mu byo tuzaganiraho kuri uwo munsi tuzaba twamaze gukusanya ibyo byose ubwo ndumva situation yose uyimenye sibyo murakoze bavandimwe rero ndumva ari ibyo ngibyo umuhango mu by'ukuri urarangiye turabashimiye cyane tuzabamenyesha umunsi wa misa kandi hagati aho ngaho mukomeze musabire speciosa munasura umuryango murakoze cyane